Igitabo cy'Intangiriro umutwe wa 9. Imana igirana amasezerano na Nowa. Imana iha Nowa n'abahungu b'umugisha, irababwira iti mwororoke mugwire mwuzure isi. Inyamaswa zose z'isi n'inyoni zo mu kirere zizabatinya muzitere ubwoba. Ibikururuka ku isi byose hamwe n'amafi yose yo mu nyanja murabigabiwe. Ibikururuka byose byifitemo ubuzima mbibahayeho ikiribwa kimwe n'ibimera bitohagiye. Icyakora ntimuzarye inyama icyifitemo ubuzima ariyo maraso. Kandi amaraso yanyu arimo ubuzima bwanyu sinzabura kuyahorera. Ari inyamaswa, ari umuntu uzaba yayamennye nzayamuryoza. Buri muntu wese azishyura ubuzima bwa mugenzi we. Ushesha amaraso y'umuntu aye azaseswa n'undi muntu, kuko Imana yaremye umuntu imwishushanyije. Naho mwebwe nimwororoke mugwire mwuzure isi muyigenge. Imana ibwira Nowa n'abahungu be iti dore ngiranye isezerano namwe n'urubyaro rwanyu, kimwe n'ibinyabuzima byose muri kumwe, inyoni n'amatungo n'inyamaswa zose zo ku isi, mbese ibivuye mu bwato byose ntavanyemo n'inyamaswa z'ishyamba. Ngiri rero isezerano ngiranye namwe. Nta kinyamubiri kizongera kurimburwa n'amazi y'umwuzure, kandi nta n'umwuzure uzongera kurimbura isi. Imana iravuga iti dore ikimenyetso cy'isezerano ngiranye namwe n'ibifite ubuzima byose muri kumwe, uko ibisekuruza byanyu bisimburana. Nshyize umukororombya wanjye mu gicu, uzaba ikimenyetso cy'isezerano ngiranye n'isi. Ninkoranyiriza ibicu hejuru y'isi, mukabona uwo mukororombya, nzibuka isezerano ngiranye namwe n'ikinyabuzima cyose. Amazi ntazongera kuba umwuzure warimbura ibinyamubiri byose. Umukororombya niwitambika mu bicu, nanjye nzawitegereza, nibuke isezerano rizahoraho, njyewe Imana ngiranye n'ikinyamubiri cyose cyo ku isi. Imana ibwira Nowa iti icyo ni cyo kimenyetso cy'isezerano ngiranye n'ikinyamubiri cyose cyo ku isi. Abahungu batatu ba Nowa. Bene Nowa basohotse mu bwato ni Semu, Kamu na Yafeti. Kamu ni se wa Kanahani. Abo uko ari batatu nibo Nowa yabyaye, nibo bakomotsweho n'abakwiriye ku isi yose. Nowa aba umuhinzi, atera imizabibu. Nuko aza kunywa divayi arasinda, yambara ubusa ari mu ihema rye. Kamu se wa Kanahani abona yambaye ubusa, abibwira abavandimwe be bombi bari hanze. Semu na Yafeti benda igishura cya Nowa, bagishyira mu bitugu byabo, bagenza umugongo, batwikira ubwambure bwa se. Bityo ntibabona se yambaye ubusa. Nowa asindutse amenya ibyo umuhererezi we yamugiriye, nuko atera hejuru ati Kanahani aravumwe, azaba umucakara wa nyuma mu bacakara ba bene se. Arongera ati nihasingizwe Uhoraho Imana ya Semu, maze Kanahani azamubere umucakara, Yafeti nawe Imana imutoneshe, azature mu mahema ya Semu, maze Kanahani amubere umucakara. Nyuma y'umwuzure Nowa abaho indi myaka 350. Iminsi yose Nowa yabayeho ni imyaka 950, nuko arapfa.